kirisita kuzwaho avande imwe kuri wa gatanu tariki ya cumi na gatatu z'ukwezi kwa munani turahimbaza batagatifu ponshya enayipolite amasomo adufasha kuzirikana ijambo ry'imana irya mbere no mu gitabo cya yuzuwenyine umutwe wa makumyabiri na kane rimwe kugeza kuri cumi na gatatu ivangini ya matayo cumi n'icyenda gatatu kugeza kuri cumi na kabiri naho uzaburira tubwira ngo urukundo rwe ruhora witeka zeru ijana na mirongo itatu na gatanu yezu hari urwo bamubazaga bagamije gusobanukirwa hakaba n'urwo bamubaza bagamije kumwinja cyane cyane abakuru b'umuryango nk'abahereza abafariza ari n'abandi ariko baba bamubaza bagamije gusobanukirwa cyangwa se bamubaza bagamije kumwinja ibisubizo yatangaga byagirira akamaro n'abandi benshi mu kurushaho gusobanukirwa noneho bamwe bagahitamo nyine kumukurikira abandi bagakurikira izindi nzira uyu munsi rero aratubwira imihamagaro yombi ni ukuvuga gushaka akanatubwira kwiyegurira imana ariko biciye mu nzira zo kudashaka ngo bihereye ku kibazo noneho yezu mu gusubiza atangira kubereka ko ikigomba kudufasha kumva imihamagaro n'impamvu imana ishimishwa n'umuhamagaro cyangwa uriya ari uko twajya dusubira ku ntangiriro y'ibintu ku nkomoko y'ibintu ku ntangiriro turabona ati mu ntangiriro si uko byari bimeze ati mpamvu umunsi ayemeye ko umugabo ashobora gusenda umugore we ni ukubera ko imitima yanjye yanangiye noneho abuze uko abigenza aravuga ati basi aho kugira ngo mugere kure nibura niba umugore yakukoreye ikintu kibi basi andi ku rwandiko urusinyishe ubundi umusezerere ariko ikintu abuze kirakomeye ni ukubera ukunangira kw'imitima kuko mu ntangiriro si uko byari bimeze ibi birasobanura n'izi mpaka z'iki gihe abashaka ko bahuje ibitsina abagira gute na gute ikibazo ntabwo ari ukwemererwa no kutemererwa ikibazo ahubwo ni uko imitima yanangiye imana ikaba itagifite umwanya mbere mu buzima bwa benshi noneho no kutamenya amateka yabo y'ukuntu imana ibakunda n'ukuntu imana yagiye barengera byose bakabihindura nk'umukino n'ubuzima bugahinduka gukina ni cyo rero tubona niyo mpamvu imana muri isomo rya mbere yagombye gutuma kuri kuriyozuwe kugira ngo amenyeshe umuryango wa israel ibyiza byose imana yabakoreye kugeza kuri uwo munsi bamaze kwicara mu gihugu aho bashobora kurya bakanywa ibyo bataruhiye hari umurongo mwiza cyane wa cumi na gatatu uravuga ngo naguhaye igihugu utavunikiye n'imijyi utigeze wubaka none ukaba uyibamo ha imizabibu n'imizere tutateye none ukaba urya imbuto zayo ariko ibyo ngibyo nyine aba ngaba bari kurya bifite abari barabiteye bifite ababihinze bifite ababivunikiye noneho rero niba nawe uzi ko hari abivunikiye mu murongo wo kubaha imana yabiguhaye gerageza no kubaha n'abandi no gushimira abo nyine babavunikiye ibyo ngibyo ibi ngibi ushobora kubivura ku buryo bunyuranye ushobora kubivura kuri uwo umuntu wimuka mu gihugu cye akagenda kagera mu gihugu cy'amahanga mu bihugu byateye imbere wamara kuhagera mugani wawe nyine usanze amazu ari aho usanze akazi kari aho usanze iyo mizigo iba iri aho usanze ubuzima mbese bufite aho bugeze nawe ugafatira ugakomeza ariko ntabwo uri kwibutsa ko bwagiye kugera aho ngaho kubera ko hari abantu benshi bagiye babara benshi barushye kugira ngo ubwo buzima bugende buhinduka iyo rero ubyicayemo ujye unyibutsa uvuguti kugira ngo bibe bigeze ahangaha hari abantu benshi bakoze bakavunika bakananirwa none tukaba turi gusarura imbuto z'ibyabungabo nyine bakoze guhora ubyibutsa ukavuguti ni imana yabingejejemo bishobora gutuma uhora uyishimira noneho bigatuma n'icyo wahisemo ugikomeraho vuguti imana yagennye ko ibingibi bigera ahangaha bikamera bityo ndayishimira cyane noneho reka nanjye nkomere ku isezerano imana yangiriye ngo kwiyibutsa cyangwa se kwitegereza ibyiza imana yadukoreye bidukomeza mu muhamagaro wacu tukarushaho kugira neza kuko tuba turi kuvuga tuti imana nanjye yangiriye neza reka nanjye nkomere ku isezerano cyangwa se nkomere ku mugambi wayo ayo magambo rero akomeye imana ikoresha yuzuwe ibwira umuryango wayo aha natuzana tubwira ngo n'umuhamagaro wose uba uhawe igikomeye cyane ni ukumva ko hari nk'ubuntu bw'imana kubera ko hari ubuntu imana ikugiriye niba wari wamaze kubyumva uzirinda kunangira umutima niba wamaze kubyumva nkuko abantu benshi inama ugana iwabigwamo kubera n'ubwo bushishere abantu benshi barajijwe kuko kuba imana yongera guhera ku kuri urabo ikazamura ikagera aho bageze aho ngaho ni ukubaho ngo muri amateka yanyu noneho mukure nk'amasomo abantu benshi barajijwe no kureba amateka mateka bigatuma biberaho uko bashatse kubera ko batanashobora kuvumbura ibyiza bakorewe cyangwa se ngo babone uruhare imana yabigizemo harabumva ari uburenganzira bwabo kubaho kuba aguye muri ibingibi bakayibamo kuba ari kubona ibingibi bikorwa nakumva ari uburenganzira bwe ubundi akiha amahoro nyine akarya akumva ari ibyo ujya menya ko byose ari impano y'imana kuko iyi mani itahaba wenda nta bantu ucyura ubanza ngo nabakenyeye ntabatinde nawe washobora kuba uri muri abo ngabo icyo ni mbere gikomeza umuhamagaro kumenya amateka y'uburyo twacu n'uburyo twakijijwe ariko no mu rukundo umugabo n'umugore guhora biyibutsa amateka y'ukuntu bahuye n'aho bahuriye n'icyabahuje nabyo bishobora kuba impamvu yo kubaka urugo rwacu ko uwibutse nyine ayo mateka yo akayazirikana aravuga ati mu gihe iki ni iki tumaze gutya na gutya iyo tutagira imana cyangwa ngo nawe umfashe unsunike unkomeze ntagomba kuba twarageza ahangaha ikibazo ni uko akenshi hari igihe ujya kubona nk'ibintu by'ibyago bijemo cyangwa se ibibazo byo mu ngo bikaba byagira ingufu nyinshi cyane ku buryo bisa nk'ibyibagizi byiza abantu baba barasangiye kandi mu bigaragara rwose ibyiza aho basangiye ari byinshi cyane kwiyibutsa ibyiza twagiranye kwiyibutsa ibihe byiza abantu babayemo kwiyibutsa ibyiza imana yadukoreye ni imwe mu mpamvu ushobora gutumana na bwo duhora tubuga tuti oya ntabwo waba wa mugabo nyine wo mu bagoyi ati ntanyuzwe na buryo ntabwo nshobora guhemuka ntanyuzwe na buryo ntabwo nshobora gutya na buryo ntanyuzwe na burya bigatuma ukomera nk'uko nyine kw'iryo sezirano hagati ahongaho rero abigishwa bamaze kumva arizo ababwira ati nyamara ati rwose ni ukubera kurangira imitima byatumye musa ateka ko abo bantu bashobora kuba bakwirukana abagore bari kuswe bameze mu ntangiriro nababewe nk'abagira ubwoba atari ko bya bintu ntabwo byoroshye turabona icyo uruta ni ukudashaka ni ukuvuga ngo wagura ngo n'ushobora kuba wagiye kwihimana ari nk'ubuhungiro nk'uko udashaka ukajya ejo heza uragiye kumutumiza neza akavuga ati yewe ati ibyo nabyo byumvwa n'ababihawe bonyine ntabwo bose bumva iyo mvugo ahubwo bwikiri cyari biba biba uhisemo kudashaka kubera gutinya gushaka n’ubundi buri umunyabyago uhisemo kudashaka ukaba biba biba Imana kubera kuba biba kubona gushaka biba nk’imiroho biba rwose ukarangiza nawe ubuzima bwawe biba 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 bikarangiza nabi iyo ziriya tubwira ngo byumva n'ababihawe hari ikindi kintu bidukuriraho bidukuriraho na za mpaka nk'uwavurirwa bari mu mpaka ku kiyabihemana badashaka ku cyabikira badashaka ku cyafuriya badashaka ku cyapagiri badashaka bati batibiteza ibibazo hari n'abatangira kuvuga bati niyo mpamvu habwa ikibazo ibi muri kiliziya nugasanga yibagiwe ko n'abashatse ahubwo aribo bagenda basenyagwa hirya no hino uvanga ibyo bibazo rero ntaho bihuriye no gushaka no kudashaka ahubwo biri kujyana n'umuhamagaro ntakugira iri impaka kuko niba nyine umuntu atabyumva wenyine ntiyabihawe niba kandi nawe ubona umuntu atabyumva we ku birigo umugishima kuko nta nyine ntabyumva nyine birekera aho ngaho ndetse rero nakumyita tubwira ati ushobora kumva niyumveye kuba umuntu ashobora guhitamo kudashaka kubera ingoma y'imana guhitamo kudashaka kubera ingoma y'imana kugira ngo uyu munsi kuri uyu wa gatanu mu mutima mutagatifu wa yezu dushyiremo abantu bose bahisemo umuhamagaro wabo abahisemo gushaka tubasabire ingabire yo kugira ngo barusheho kumva umuhamagaro no guhora biyibutsa aho bahuriye kugira ngo barusheho gukomera abahisemo kwiyegurira imana nabo bo biyibutsa ibyiza imana yagiye bakorera n'imbaga y'abantu bayagira inyuma mu biganza byabo bagatanga kubera uyu mpano y'imana bitume nabo bakomera ku muhamagaro wabo dusabire ingo zagowe zikaba zifitiye ibibazo n'ibyago n'ibitotezo n'abari kurota gutandukana n'abatandukana aho bose nabo tubere ikinyagasani ariko tunasabire n'abasasirudoti abihayimana barangwe n'urukundo barangwe n'ubusabane batsinde ikintu cyose gishobora kuzana umunabi haba mu mibanire yabo hagati yabo no mu mibanire y'abandi ariko noneho no kugira ibyishimo by'umuhamagara kuko burya nta muntu ushobora gutera nk'ibyishimo ntabwo bishoboka akenshi yakunda kuzamo ikibazo mu mihamagaro iyo ari yo yose ni ikosa rya kanaka na ni ikosa rya kanaka oya burya ngo umuntu ayinanira yamara kwinanira agasigananiza n'abandi ibyishimo rero bidukomokamo umunezero dukomokamo amahoro adukomokamo ariko cyane cyane kugira ngo ushobore kubyakira ni ukumva ko nyagasani yezu aguhamagarira muri iyo nzira noneho ukishimira uwo muhamagaro ubonye ahubwo ukaba uwo gutanga ibyishimo mu bandi imana idukunda rero ibaha umugisha